ubimbwiye ndatwite mutwite uyu mwana sindi buyikuremo nago ndo umuntu kuramida sibyo iwacu barabizi invitation zasohotse zatanzwe zari zanasohotse izigomba gutangwa zari zatanzwe kuri uyu munota ngenda kora iki kuri uyu munota ndabwira muzee mugaye nti ubukwe burapfuye amubwira ko umutipe naje gusanga afitemo ndamubwira se ko umuntu twakundanye yangize ikigo rya kambwe ibyo bintu byose simbibone ndabigenza gute Yes, rango suze kandi nkwifurize ibihe byiza kuri Kisimbi TV nizere yuko ufunguye iyi video umeze neza aho yatandukanye ku isi mu bihugu binyuranye murimo mu duce dutandukanye murimo muri iyi si abari mu Rwanda by'umwihariko mu ntarenye n'umujyi wa Kigali ikaze ku Kisimbi TV kuwo bitameze neza ndongera kumubwira ngo akomere kandi yihangane yumve yuko muri ubuzima tubamo niko bigenda uyu munsi umuntu abameze neza ejo bigahinduka ariko kubera Imana kubera isengesho hamwe no kwizera yuko bishoboka ko byahinduka kuko ibyo uvuze ibyo watuye muri wowe birashoboka bigenda neza uko byagenda kose nkahita nakira uyu munyarwanda kazi mubona kuri kamera umeze neza meze neza ijwi se kwisi uri manura bigenze gute oya meze neza biragenda yego aha bibwire amazina yawe uburi we muri rusange ah nitwa Leila Paradis Leila Paradis ya niyo mazina yawe yombi yego aha ndi umunyarwanda kazi mfite ababyeyi bombi mfite imyaka 23 mfite umwana w'umwaka n'igice w'umuhungu umwana w'umwaka n'igice yitwa Paradis Leila niyo mazina ye mwabyumvise tugiye kuganira nawe afite story ikomeye ibyo yanyuzemo afite ibyamugoye mu buzima bwe yifuza kubasangiza akaba akeneye ko mu mutega amatwi mukamubera igisubizo igisubizo aragishakira hano uko byagenda kose muri mwebwe apana hagati yanjye nawe hagati ye namwe muri kumureba wowe nanjye n'abandi benshi tumuhe cyangwa se tumubere igisubizo twumve uko byamugendekeye twumve n'icyo twamufasha mu buzima bwe ku myaka ye yamaze kwibaruka ariko hari uburyo byagenze uretse no kuba yaribarutse hari uko byamugendekeye mu buzima bwe Paradis byahereye hehe inkuru yawe hera hehe ubwo turaza kugera ku musozo ya inkuru yanjye afite itangira kuko nge nizera ko ibintu byose umuntu anyuramo mu buzima haba hari background haba hari impamvu ukuntu ukura nizera ko bigira ingaruka mu myanzuro ufata muri choices z'ubuzima bwawe so nge nakuze nk'abandi bana diga niki ariko nkura murira muri famiye mfite mama ukanira cyane hari ukuntu umubyeyi akanira ariko ari umubyeyi w'umwe twera dukaniraga buri kantu kose ari strict kandi ukubitwa ukazagera ukamenyera ngo nimbikora se ndabiki n'ubundi baramubitse n'ubundi n'inkoni bakaniwe n'abakubiswe mwihangane aricyo cyatumye hari nk'amadecision nk'umwana afata nta muntu ugishije inama atari uko wananiwe kugisha abantu inama cyangwa se wabuze uwo ugisha inama ahubwo ari uko uzi ko nta muntu uri bukumve cyane cyane noneho wagize background imeze gutyo utaragize umuntu ubanza kukubaza ngo ese ko wakoze iki wabitewe n'icyo wagahita afata umwanzuro wo gukubita ntakubajije impamvu ntabwo bigenze gute so narize ngera mu wa gatatu universite niga finance muri yerka aribwo nari maze igihe nkundana n'umuhungu amproposa ko twabana ubwo mwakuriye hehe Paradis nakuriye Karuruma gatsata umuhungu amproposa ko twabana nge sinabyumvaga cyane kuko numvaga kwiga aricyo kintu kiza imbere n'iki ariko kuko yari ari gushaka ibyangombwa ashaka kugenda arambwira ati reka tubikore ngende umusore agupropose ubukwe nari murangiye kimwe n'ikimukundana like umwaka ni gutyo urengaho ngende noneho ube wabona nawe uko ushaka ibyangombwa ukaza nawe ukanansangayo ntabwo ok nta kibazo mutegura ubukwe dupanga ubukwe kugeza nyine kuri finale kugeza kuri invitation zisohoka ibintu byose none urabona iyo muri gupanga ubukwe hari ibintu umuhungu afata nk'inshingano ze n'umukobwa akagira ibindi afata nk'inshingano ze
twagombaga kwishyura sare tuzayikoramo ibintu byose tugomba kuyikoramo ibintu byose then agomba gutanga amafaranga igice nanjye nkatanga ikindi so amafaranga y'igice ndabyuka ko uwo munsi ndani mfite exam kandi agomba kuyatanga uwo munsi kugira ngo akore booking ambwa none njewe ntago ndi buze ngo tujyane kuyatanga wowe genda wishyure none kwa gatandatu nzajyane n'umudekorateur agiye kuhareba agiye no gupima n'iki iyo yari sare amafaranga ndayamuha umuhungu ambwira ko yishyuye n'iki gahunda irakomeza yo gupanga ibintu ariko nkajya mbona ari ukuntu nyine umuntu agira instincts na sinzi ko nabivuga mu Kinyarwanda kandi wiyumva mikino kagira dut ibintu ko numva muri nje bitagenda neza ko numva ntari shoa kandi byaratangiye n'isho nyuma nza kuganiriza abashuti be kuko abashuti benshi twari tubahuriyeho nza kuganira n'umushuti umwe ndambwiye ariko ko mwajyanye kwishyura sare nkaba mubaza bordera akambwira ngo yarazitaye ubu sare yarishyo warabibonye yishyura arambwira ati ya tinjye nasigaye mu modoka agenda kwishyura none ubwo icyo gihe cyose urumva umuntu ukundanye umwaka n'igice hari ibintu bya leta yari yarambwiye ko akoramo nari nzi ko mu by'ukuri afite akazi kuko ntabwo wajya gupanga n'umuntu ubukozi kazi afite akazi wari ubyizeye hari uburyo wabibonye donc ubona ko yari anafite kadi ikarita y'akazi nyuma muri icyo gihe turi gupanga ubukwe nibwo ndi kuganira n'uwo mushuti yarambwiye ati ku bundi ibintu byanyu by'ubukwe bimeze bite ndavuga ngo nese bimeze bite aba se ubundi urabizi ko atagira akazi umwe mu nshuti ze ndambwira ntago agira akazi kuva ryari ati kuva igihe mwamenyaniye nta kazi agira namwe se kuri inshuti yanjye ukaba ari n'inshuti ye aka kanya ku munota wa nyuma ubukwe bwashyushye burabura ukwezi nibwo umbwiye ko nta kazi agira ko yambwiye ko nta kazi agira ntabwo yari yarambwiye ngo ko turi kubipanga mbere nyine narambwiye se tuzabahe tuzajya kuko nyine yari yarambwiye ngo afite inzu Kimironko ariko ntarayibona ntambwa rero inzu ko akambwira ati ntabwo yuzuye neza nubwo irimo abantu n'iki ariko nambwira uko inzu yaba imeze kose biruta gukodesha iyo inzu irimo ushobora kubona ibihumbi 10 ugasiga akarangi icyumba kimwe gutyo gutyo ariko ntabwo bingana no kuba wajya gukodesha turajyana ngo agiye kunyereka inzu Kimironko anjyana abanza kunshishana muri famiye yarerewe nkuko twaba tugeze urabona tugeze nka hariya ukambwira ngo inzira nka hariya ahita yitaba telefone yakubwira ati inzu ni hano imbere agahita ajya kuri telefone agahita yitaba telefone agahita ambwira ati ku kazi barampamagara ariko ibyo ni imbere nari ntaramenya ko nta kazi agira aba yitabye telefone ubwo ibyo kureba inzu birapfuye ati tugomba kugenda vuba vuba ati tuzagaruka n'iki n'iki muri gupanga ubukwe mwari mugiye kureba iyo nzu mugezeyo ati ku kazi barahamagaye byihutirwa ariko ni hano imbere tuburetse gato ndaje ati wowe ahubwo noneho wisubira no mu rugo genda usubire kwa tante aho ngaho kwa tante yari yararerewe ube wicaye ndahita ngaruka ndagenda ndicara hashize nk'isaha imwe ndambwira se urabona biri bwihute uhita ugaruka kuko naracuruzaga nacuruzaga imyenda ntamwe nasize mfunze nta muntu nasizeyo fasha niba ubona bitari butinde nigendere nisubirire mu kazi tuzaba tugaruka n'ubundi kuyireba arambwira ati ndabona bitinda n'iki ariko genda ejo tuzafata umwanya nongere nkugarure tuharebe n'iki okay inzu wari wizeye ko ari inzu uzaturamo we n'umugabo uzaturamo kuko yarambwiraga ati irakoze n'ubundi isanzwe ifite abantu bayikodesha irimo abapangaye ariko njye se ati njye sinshaka kujyana mu nzu itarimo igikoni mu nzu ndabizi ikintu nawe nk'umugore uti urumva ati rwose igikoni ndagikunda nkambwira igikoni ndagikunda ariko nkambwira nawe nk'uko cyakindi gifunguye ku buryo cyane muri saro ukakireba aho uzajya uteka umureti w'abadamu barabashuka ko ubwo hagati aho igihe turi gupanga ubukwe mba ndatwite arambwira ati urumva dushaka no gushyiraho ikindi cyumba cy'umwana yari ifite ibyumba bikeya ubukwe murakomeza murabutegura turakomeza turabutegura ubwo rero icyo gihe twicaranye n'uwo mushuti we mubajije ibyo ngibyo bya sara akambwira ati I'm not very sure ko yayishyuye kuko uriya muntu ni umunyamanyanga uko we yambwiye yarambwiye ati tumaze imyaka 10 tuzirana ni umunyamanyanga ni umutekamitwe ni umwesikoro ni ikintu cyose ushobora gutekereza cy'umunyamafuti kibaho
ndambira noneho ko ngo kuntu twari twarahuye ari umushito wanjye ari wabyaye njya kumuhemba nje kumuhemba duhurirayo n'uwo muhungu naho twakundaniye nyine nuko twamenyanye dutangira kuba inshuti bigeraho turanakundana ndambwiye se ko nabajije uriya mushito wanjye ko bwambira ibintu by'ubukwe nabajije umushito wanjye ndambwiye se uramjamba ko ari kwihutisha ubukwe WhatsApp ko mbonaye nyine yabishyushyemo cyane kandi umwaka deja nibwo kinarangira tumenyanye arambwiye tumva n'umwana mwiza sabe nkuko nakucara hano nkakuratira umuntu wabwiye ati n'umwana mwiza ubwo yari yarabyaye tarakorana ubukwe mbwiye ati sibwo ntanze gukora ubukwe ati sibwo ntanze tugomba n'umuhombare ndahitamenya ko udashobotse ubwo ni wowe wabunaniranye mu basore b'i Kigali uriya n'umwana mwiza n'umugabo yakubaka n'iki umutipa bimbyenda mbwese ko uriya mukobwa yambwiye gutya na gutya yego nyine abantu bateretana buryo umuntu ashobora kuguhisha kuko mamuza niba twaranabonanaga n'igihe kinini nk'amasaha abiri mu cyumweru ko cyari gitoya yabaga afite nyine yarambeshaga ngo ari mu kazi urumva nanjye narigaga ncuruza mba mu rugo na musaza wanjye twenyine ibyo bintu byose ngomba kubyitaho rero ntabwo nari kubona umwanya urengereye wo kujya kuvuga ngo ngiye kumukontrola ngiye kureba iki ngiye kureba iki uwo mushuti niwe yicaye nyine ambwizwa arambwira ati nta kazi ya modoka yirirwa agendamo niyakodesha iyo nzu yakubwiye ntayibeho yewe ahubwo haburaga gato ngo n'ababyeyi bazaza mu bukwe bazatira nta kintu na kimwe nyine mu by'ukuri umuziho nase kumutari mwarabimbye ati twari tuzi ati ngo umuntu ngere mu rukundo ngo ntiyumva ngo twangaga kwivanga mu bintu byanyu namwe rese uko ubimbwiye ubundi ntiwivanze ati ni uko ubimbajije ati iki ni iki ati urabona turumva ndambwira rero kandi ni nacyo nshaka kubwira n'inshuti dufite muri ubu buzima ibaze kubana n'umuntu ni inshuti yawe njyewe uwo mukobwa watumye duhura twariganye muri sinyatu urumva twari tumaze deja pri de siza turi inshuti umugabo w'uwo ngowo bamaranye imyaka 11 ari inshuti y'uwo mutipe twari tugiye kubana umuntu mwabanye mu nzu imyaka 11 uko byagenda kose utwo tudefo twe uratuzi wivuga ngo njyewe ngo nanze kwivanga mu rukundo rw'abantu ese urwo rugo iyo ndujyamo rugasenya ku munsi ukurikiyeho cyangwa se iyo ndujyamo akana umuntu ukubeshya ibintu byose nk'ibyo ngibyo urwo rugo ntabwo warujyamo ejo mu gitondo akakwica narambwiye se nk'ubu ngubu ubimbwiye ndatwite mutwitiye umwana sindi buyikuremo ntabwo ndi umuntu ukuramo inda sibyo iwacu barabizi invitation zasohotse zatanzwe zari zanasohotse izigomba gutangwa zari zatanzwe kuri uyu munota ngiye ndakora iki kuri uyu munota ndabwira muzehe mubwira nti ubukwe burapfuye ndamubwira ko umutipe naje gusanga afitemo ndamubwira se ko umuntu twakundanye yangize ikigo ryakambwe ibyo bintu byose simbibone ndabigenza gute nyine arambwira ati rero umuntu mukuru ni wowe wihitiramo niwo nyine ubona uko ugomba kubigenza hari igihe wakwiyahura ukagenda mu kabana ushobora gusanga zanahinduka hari n'ubwo wamureka ukikomereza ubuzima bwawe kuko uracyari muto si we mugabo wa nyuma kuba wabyara si we muntu wa nyuma uzaba ubyaye ubwo urahitamo nyine naricaye kuko hari akantu nari buvuge kari k'akabazo kari karimo hagati aho ka famiye mbona nintabana nawe sibyo hari ibintu byinshi biri bupfe kurusha uko nabana nawe wenda tukazatandukana kurusha uko nyine numvaga hari ukundi kuntu bigomba kugenda ku rugo ngiye mba numva bikaze nyine uburyo wari ujyamo wishoye we hari ibi numva naravugaga nti nimbireka first of all nsebeje famiye batanze invitation batumiye abantu numva second of all hari effect byagomba kugera kuri basaza banjye batoya no kuko mfite musaza wanjye nkurikira twaricaye ndabimuganiriza nyine ndamusobanura ukuntu byose bimeze arambwira ati rero icya mbere papa ntabwo ari bukumve kumubwira ngo ubukwe burahagaze ntabwo ari bukumve ko ntabwo uri bumubwire ngo umuntu mwarakundanye aragushuka yego nanjye igihe cyose mwakundanaga twari tuziranye yazaga kureba yaradusohokanaga ariko ibyo bintu ntago nta n'umuntu wari kubimukekera nanjye sinari kubikeka ko ari umunyamitwe pe ariko nayo icyo kintu uri bwicare imbere y'umubyeyi ngo kimubwire kandi ikindi
ino situation ihari ukwe bwanyu nibupfa birabyari manza zijya no mu nkiko bitewe nawe muri mu muryango urumva nyine hari muwe mwaka cyo gihe paradis dari 2020 iri gutangira ko twagomba gukora ukwe mu kwa gatatu ngo byari nko mu kwa mbere nyine hagati ahangatire nta sinzi ukuntu turi mu bigenzo gusa nawe hitamo kurikije cyo kunza cyane hari ukwikunda hari no gukunda umuryango wavutsemo nawe utinda haranije ishema ry'umuryango ndavuga nta kundi muhungu ubwo simvuze ati ndakunde reka nkubabarire noneho dushaka ukuntu tubitekinika amafaranga wariye aboneke ubwo nta n'ikindi kintu yazima yababaje yasohokanye abashuti be barayanywera deja ayasare yahise yabyinye ntanubwo nanone n'umuntu utanywa n'inzoga nuko hamagara abashuti bawe bose bakaza bakicara hano bakanywa bagasinda ukanywamo igifanta kinini cy'igikoko kitaye ukitaye abajya mu manywa igifanta kinini ndabakomeje bakubitamo igifanta cya bibiri gusa ndi bakayabyina radiyose bakayabyina no amafaranga ya sare ni menshi please bakarya amaburushete bakokesha ibidari bakagira gute barangiza bakokesha wese agatumiza icyo ashaka unywa henesa akayinywa nyine bagataha tipe ndamwana noneho rero dore ukuntu tugiye kubigenza tugiye kuko n'ubundi nagombaga kuzuza 21 mu kwa karindwi ubwo byari mu kwa gatatu tubona n'ubundi bitazakunda ko tujya mu murenge ndambwira noneho tugiye kubwira muzehe ko ibyo kujya mu murenge n'ubundi bidakunda kuko nawe arabizi yabigerageje yabonye ko bitari bukunde tubane ubukwe tuzabukore mu kwa karindwi ariko invitation yigeze ari hanze zari hanze hano no aho kujya abwira abantu ngo ubukwe bwapfuye buryo bavuga ko amatariki yahindutse kubera impamvu ibyo byo birumvikana na covid yahise na covid icyo gihe nawe twari tutaramenya ko iri kuza ariko ndambwira ati birayi ntabwo twabura impamvu yumvikana ati sawa ubwo tubibwiye mu rugo turapanga nyine nihuse turapanga nk'abantu bagiye kubana none ubukwe bakazabukora mu kwa karindwi ariko nabwo bugomba kubaho turapanga tipe ndamubwira ndashaka kujya gucururiza ku Ruyenzi akaba ari naho tuba bandangira yo mu komisiyoneri ndamo murangirwa muri ya mezi ubu byukuruka indi meze nabi nyine arambwira ati wikwivuna reka ngende kuyireba ndakohereza amafoto sha yagiye kuyireba agereza n'amafoto ariko si kuruyenze gushaka ne sindishoko ariyo yabonye cyangwa arafite muri telefone ariyo ndabonye rodinze ni nyuma na ndabonye rodinge bya bifoto abantu ba komisiyoneri bashaka kuri kuri social media ariyo yampa tipe arayampa aje arambwira ati ariko sima bari kuyihindura irimo bari kuyigira umutuku tugo rero birasaba nk'icyumweru cyangwa bibiri hakaba hatunganye neza ni sawa sabe yaje kundeba nuka tineri urabizi kuntu tineri ati mvuye gukoramo amasuku ati mvuye gukora amasuku ibintu gite rwose niba yarayihagiye nawe ntabwo njya mbyimvisha tuvuye gukora amasuku atana karabye intoki ku buryo ubona ko nyine akazi kamumereye nabi n'ishati iri y'umutuku kabisa ndambwiye oke ariko nanone kakantu karagaruka ndavuga ariko uyu muntu nabwiye ngo reka nze tujyane inzu tujya kuyikorana misuka kanga ngo ntashaka ko tineri yica umwana uri mu nda hari utaragira n'ukwezi aricwa na tineri ati ndaje ndicara ndambwira ariko reka nkubaze noneho njye nawe ubu tumaze kumenyana ntabwo ukimbeshya ibintu byo kumbeshya byo urabizi ko narabivumbuye uri umubeshyi yatanje no kuba ngiye kubana nawe ni feva ngaho mbwize ukuri inzu wayishyuye ati nayishyuye inzu wayishyuye ni cyane ndahirira ku mwana wawe ati none reka ngo mbwize ukuri turumva ati umuntu agomba kumpa amafaranga ati yagombaga kuba yarayampaye ejo bakodeshaga amamodoka nawe akayakodesha ati turumva ati ya modoka nakodesheje ati ntago arayampa ati yanyambuye mu by'ukuri urabona ko nawe si ubu aka kanya tugomba kwimukira kwa gatandatu turi kuwa gatatu umaze kumbeshya ko wamaze gukoramo isuku natineri ni nyinshi kuri wowe nibyo bintu woze sinzi aho bikuye
ushaka gute kubwira ko uri umuntu uri like are you serious ubundi se rabwe icyo giye ko hari igihe kigera ugatangira no kudoubting umuntu kaba se ubundi umuntu ni umusazi cyangwa nta gankunda nawe se undeka ngo bazi ndi kuguhatira kubana nawe kariwe wazanye igitekerezo cyo kubana kuko nta pressure nari mbifitemo ntaki uri tayari uri taya uri kubiterwa n'iki arambaye ati nge cyo giye yambwiye ikintu nyine kibabaje ariko kuri njye ako kanya byari bisekeje arambaye ati ati nange ntago nzi impamvu kugukunda ndagukunda urumva umuntu yari yarenzeho tatuaje izina ryanjye ku ntokize ndambwa ati ugukunda byo ndabizi ko nkukunda nta n'undi muntu nkunda nk'ukuntu nkukunda n'umwana wanjye utwite ndamukunda ntaranamubona ariko atakantu ko kuvugisha ukuri mu buzima bwanjye ntago nkaranyihisha niba ari indwara ndwaye ati kera bajyaga bambwira ngo barandoze tubanza barandoze niba ari indwara ndwaye niba ari iki ariko nanone se uzi ukuntu ateye se ni wa muntu aka kanya nk'ubu turi kumwe nshaka kuba nari ngiye kwishyura inzu tuvuge ibihumbi 50 ugahita uzi ukambwira ati umwana wanjye nta pampa afite kandi zashize shahita yagukuramo akayago ubwo agasigara za diringa na landlord urumva ko nta mutima mubagira ariko sinzi ikibazo nyine nawe yari afite muri ako kanya mbona nyine ibintu byo kuba ndavugana none n'ubundi hari ukuvuga ngo nsevinze icyubahiro cy'umuryango nagera muri uru rugo nkarupfiramo kuri iyo nzu se mwafashe wewe mwanzu urumva yari tinere yaranukaga byari byose byari ikinyoma byari ikinyoma kuko nta nzu yakodeshe yarambwiye ati amafaranga nagomba kwishyura ntayo bampaye iyo tinere yarekuye ntabwo mbizi kuvuga ngo aho tinere yavuye ntabwo mwahamenye ntabwo nigize usoroma umujinya rero ifite arari kubaza kuko wisitseho tinere byaradenze nyine ndavuga hari abakundi rero guhera uno munsi ibintu byo kubana ibintu by'ubukwe byavaye tubivemo tugiye ko nk'abantu babyaranye bagiye kubyarana ubwo nyine icyo umutima wawe uzagufasha gukora nicyo ugomba gukora ariko njyewe aka kanya I'm giving up ndabiretse pe urumva kubana n'umuntu ni wa muntu mwaza akantu kose yazajya kubesha kwa arambwiye ati give me time I'll prove myself ndagerageza guhinduka ubwo nyine story y'urukundo isa nk'irangirira hahita hakurikiraho sasa intambara yo kubyara hanyuma se mu rugo wababwiye ngo iki urumva wateguye ubukwe invitation zirasohoka ubwo ni icyo wabwiye nyine nari nabibwiye papa nyine ndamusobanurira ko mama we ntabwo twabanaga na nubwo yari ahari papa ndamusobanura nyine ndamubwira bimeze gutya bimeze gutya bimeze gutya icy'amafaranga akimara kuyarya narabimusobanuriye sare harya mwafatanyije mwagomba gufatanya kuyishyura mwagomba gufatanya kuyishyura ndabimusobanurira musaza nyine mbona nyine ko akunda umusaza aba atabyumva ukabona aragushyigikiye ariko nta gushyigikiye harimo hagati akakwakira nk'umubyeyi akavuga ati nyine nta kundi nararumbije arajya avuga gutyo mu mutima akavuga ati nta kundi ariko nyuma nyine nibwo yaje gukora sayini nyereka ko ibyo bintu byose mu by'ukuri ntabwo yabyumvishe aho umubyeyi yicara akavuga ati musange mubane azi ko ibintu byose byahagaze waramubwiye defoze uwo muntu zose ntabwo aba yarakubabariye aba yarakagendanye mu nda aba yarakagendanye mu nda cyane ko icyo gihe atari mu rwanda abanza yarategereje ko aza mu rwanda ngo amubwire ati noneho turebane amikinyarwanda neza cyuzuye ariko ntiwamurenganya nyine nawe uri umubyeyi hari ukuntu wariyakitinga bitandukanye aturamusanga tu aturamusanga aho yari agarutse mu rwanda ntabwo se ndamusanga umuntu ntagira n'aho aba umuntu sabe umuntu yandushaga imyaka 10 for real umuntu w'imyaka 30 ni umwe ubu ngubu yadeze njye kubyanita utagira n'ahantu na hamwe avuga ngo abarizwa wose waba umusanze iwabo hari he iwabo ni mu Ruhango ni Muhanga wigeze ujya gusura imiryango ye ku buryo umuhambye abasuye arakwerekana mu miryango we yaranyere ni umuntu bashoraga guhura nawe mutaziranye gato kwa tuni fiance dufite n'ubukwe umuryango we ukuzi umwari yeretse kwa kundi abantu bagenda baca mu miryango biyereka ba tante be bandebe bose bari banzi
nubwo bukwe babuze ya nuko babuze na mama wari no kubyitegura kwa kumwe cyacuro mu cyaro bashubira ubukwe akajya guhamagara buri munsi akubwira ati bigezehe mwana wanje bigezehe witegura yarateguye nk'udusaka nanone niba araho mu cyaro yarateguye udusaka nubwo atutunguto ati araho yashandikishije urwagwa ibintu byose ubukwe burapfa nyine cyabirangira nyine ndaba ntakundi araho muzehe twari tugeze ara muzehe akubwira ati musange ya muzehe nyine yaricaye kwari goya yagiye ku kazi ku manywa nimugoroba kwako nimumara kurya byari nka saa tanu z'ijoro ahanga ati uriya muhungu mwararekanye ahanga nti twararekanye ati wumva waramuretse ahanga naramuretse si umwana ahambwira umwana nzamurera nyine as a single mother nyine nashaka kuko duko-parentinga bizakunda kuko ntabwo ibyo wapfa n'umuntu ibyo aribyo byose ntabwo bimubuza uburenganzira k'umwana we ariko njyewe nawe rwose ibyo nabonye bitakunda byashoboka naje arambwira ati njyewe ukuntu mbyumva rero ndumva wamusanga ehe ndumva nawe ntamusanga nyine ndumirwa ndamusanga he ntahagira ba narabigusobanuriye n'uwo muntu ugira amafuta angana kuriya ndaba musanze heza arambwira ati ni uwo niwo mwanzuro nafashe urajyayo urajyayo tu ariko tujya kuryama ngo nyine mu gitondo ubwo nagombaga kubyuka nshaka aho njya yari yamaze kukwirukana mu rugo se neza arambwira ati urajyayo kabisa gutuma mu gitondo ndabyuka njya kumurira nyine ndamubwira rero si papa ndajya he niba yararaye nawe abitekerezaho n'iki nyine arambwira ati ntacyo uragoma hano ariko nta gusurwa nta gusohoka nyine ni zero communication with the outside world uraba uri mu gipangu nta handi hantu uhurira n'isi y'inyuma ibyo rero ubusa buruta ubusabusa ndabyakira ndavuga n'ubundi ntawe nendaga kujya ni ukuguma mu rugo ni ukuguma mu rugo tubwa ibyo umwana wawe uzimenye uzirwanaho numva ibyo birarangira mba mu rugo ibyo ndatwita igihe cyo kubyara cyegereje ntiwasohokaga mu rugo ntawe cyane ko twese tujya no muri korona ntawe nari kubona njye igihe cyo kubyara cyegereje nibwo numva mu rugo habaga umukozi kuko nabanaga na musaza wanjye n'abandi bashuti be gutyo nyine ariko papa we yari ari mu kazi hari umukozi nyine usanzwe tumufasha nyine ariko nawe adufashe imirimo igihe cyo kubyara cyegereje baramwirukana bamwirukanye nyine urumva buri wese aho ngaho icyo gihe abifata uko ashaka hari uhita abona ko ari ibintu bisanzwe hari uhita ubona ko ari uguhimana kuko umubyeyi hari ukuntu aguhima acecetse nawe ntagire ikintu na kimwe avuga ariko akaguhema umva ni abahungu gusa tubana sinzabyara ngo mubwire ngo mfashe umwana njye gufura aramenya muterura gute sindi bubyare ko akunda ubutaragira n'imbaraga ngo mubwire ati meseru twenda tw'umwana mpicyayi mama reka reka ubwo hagati aho nyine ntarabyarana namubwiye se ko nkeneye hari utuntu tw'umwana dukeya nyine imyenda twa tuntu twibanze nyine tw'umwana uzi ukuntu yarambwiye ngo uwo mwana ntabwo ari umushinga napangiye papa si umushinga napangiye se w'umwana sha se w'umwana we nyine ubwo yarambwiraga ati ejo nzakubonera bitanu bitanu zibyo wajya ku bitanu waguramo iki cy'umwana nabyo basi nabyo bibone wenda nundi utagira n'icyo umwana uguramo wigurire n'akabuto wirire ntabyo uzabona ateje bitanu humura wabyageze aho ndarambwa basi niba n'ibindi byose byanze nshaka n'amafaranga yo kujya kwa muganga nzakoresha mituweli ariko basi nshakira niba ari n'ibyo 2020 basaba niba ari na 30 bibe bihari kuko isaha n'isaha umuntu yajya kwa muganga yayakenera narategereje ibintu ndajya kwa muganga ndanabyara ndanataha ntarayabona agicecetse akamumagara akambwira ati ejo kandi noneho icyo gihe bwo yari afite n'akazi akora muri isiko mbizi ko afite akazi yahembwa
amazemo namezi nk'atanu akora kibaza umuntu amazi igihe kingana gutya adashobora no kwibwiriza ngo arangwa ati none ngo twenda kubyara buri kwezi nzajya nk'u 10 basi uzakuremo pampa zonyine n'abandi bindi birwarize ngo nyine mzee amaze kumbwira gutya arangwa ati so mushinga napangiye birancanga twaturi muri guma mu rugo numva nacuruzaga imyenda mbere nayo nabikubwiye je nakoze nafashe babantu bazunguza imyenda ndabahamagara bagati muze mbahe imyenda ndayibaha abanyine bakajya bayirangura kuri make imyenda yawe oya ye nacuruzaga iyo wacuruzaga aha aragenda nyine barayizunguza umva ntago ubukibonye iminyungu ikintu warakiranguye ukagitangira no munsi y'ikiranguzo kubera ibibazo ufite nyine amafaranga ndayabona njya kubyara umwana aravuka amafaranga nyine yarabonetse ujya kwa muganga urabyara kwa muganga kubyara ndi kwa muganga ko nari najyanye na mubyara wanjye yaramuhamagaye arambwira ko se nta n'isoni ufite nta n'ugushaka no gutekereza bati ndabizi ko itariki yarayizi bari bampaherande ndabizi ko yagiye kwa muganga ntushobora no kwibaza ngo ati nk'umuntu ufite access ku modoka cyangwa se wabona n'abashuti bafite imodoka nanamushakira imodoka imutahana nanagiye kureba aho guko bimeze se umwana ugiye kuvuka si uwawe ngwino narebe wasanga atari n'uwawe ubanze unaverifiye ko ari uwawe umuhungu ati ndi mu kazi ati iki n'ibiki aza kuza nyuma ibintu byarangiye nyine byose yaje nka polisi yo muri filime nka za polisi zo muri filime zihagera nyine baje ku makinga sene nkana aramubona birarangira aritahira nanjye nditahira nyuma nyine watashye mu rugo kwa muzehe natashye mu rugo kwa muzehe ariko ubwo urumva uratashye n'ubwa mbere ubyaye ntuzi ngo boza gute umwana uzi ngo bamwambika gute pampa cyangwa se babigenza gute ni wewe wenyine nturi bubaze abahungu ngo ni gute bambika umwana uri nyine byose nagombaga kubyifasha noneho ibyo byanarengaho magira n'ibindi nkora mu rugo kuko nigiye mu Kongo hari se abahungu barajya barunama bakorope cyangwa barajya mu gikoni bateke nubwo babikoraga nyine bakagera aho bateka tugufasha tubikore ibyo byose nyine ndihangana ndavuga nta kundi wasanga ari igihano cy'umubyeyi kwa kundi uburakari aba akibufite ndacyarakaye ndavuga let me give it time buriya nimba akirakaye uko biri kose uburakari bugenda bushira haza kugera igihe nyine tuva kwa muzehe tujya kwibana kuki mwavuye yaragiye gukora mariage tugenda kwibana aravuga ati nzambafasha mbishyurira inzu nyine mbafashe ko nabanaga na musaza wanjye nyine bakorere ibyo ngomba kubakorera ariko mube muri ku ruhande turabyemera noneho umusaza wanjye icyo gihe tugiye kwibana abona abandi bashuti be barambwira ati mureka dufate geti imwe nk'abahungu twibanire tubane noneho umusaza mushiki wawe nawe ajye yibana abibwira papa aramwemerera aramubwira ati nta kibazo ubwo nanjye ubwo ngiye gusigara ku giti cyanjye noneho mbe nanarwana no ku mwana wanjye mu bundi buryo butandukanye ariko ubwo urumva twe twese tubana turi babiri yari yaratwemereye ko azaba twishyurira inzu akanaduhahira ariko ubwo kuduhahira kubwo nabwo ari kubitubwira ati frere yarambwiye se niba avuze ngo wenda buri muntu ndamuha allowance ya 5,000 ku kwezi si byo yandi ushobora kuba waguramo parfe arenga ku yo guhaha yandi ushobora kuguramo parfe uri umukobwa ukaba yaguramo akantu ukeneye ati frere yarambwiye se numpa 5,000 namusanze ku mayo ngayo afite umwana yabemereye bitanu bitanu afite umwana bizavamo bitanu arimo no gukodesha se oya gukodesha akajya abahana bitanu akajya nyine ayo ngayo yari nka yayandi ukemuza ugura amaga parfe ukenera nko kujyana ukayakoraho ukaba yagira itike ibiryo se nabyo yabyemeye ibyo byose yabyemeye nubwo rero ibyo twe byose turabyishimiye pe wemeye kudukoshereza wemeye kutugurira ibiryo n'iki ariko basi nimba umpaye bitanu we muhe 10 kuko urumva azakenera renjete z'umwana azakenera pamperse y'umwana hari utuntu twinshi azarenzaho tudafite aho duhuriye nanjye arongera ndaba maso nsubiramo rya jambo arambwira ati
uyu mwana wawe ntago ari umushinga napangiye nimba narakubyaye nzakumenya nawe uzajya umenya uwo wabyaye nakazigira umwana papa we ni hafi ya ntawe ngo ndimubwira ati basi mfashe iki nyine ubwo se ndimenya gute mu by'ukuri turi muri lockdown turi mu bihe byaguma mu rugo wenda niyo wavuga ngo urashaka ikiraka ako kanya se wari kugikura ariko nyine ndabyumva bashaka kuba kiraka kandi icyo umwana yari amaze kugira deja amezi atandatu ndabashaka kuba kiraka umusaza wanjye afata inzira yabonye aho ajya kubana ajya kubana nabo njyewe nsigara noneho nibana numva mbere yatumenyeraga inzu akatumenyera n'ibyo kurya we yarakomeje amumenyera inzu n'ibyo kurya hanyuma wowe aranga ati niho nzankumenyera inzu gusa nyine ubwo nibyo ngo ibyo kurya ntubimbaze n'ibindi byose biri inyuma yabyo ariko ukabimenyesha wawe undi mwabyaranye ndabimubwira se abikoreho iki rero nageze aho mbonye nta kundi kundi undi bibigenze ariko ukuntu nakubitwaga nkabona umwana agiye kubwirirwa cyangwa se agiye kuburara namuhamagara ambwa ati mbabarira undwaneho niba ni igihumbi niba ari n'iki situasiyo ndimo narayigusobanuriye gira icyo ukora nyine niba nshaka uko ubigenza nyine umwana abeho byakubitwa n'isoni nyine akanyohereza igihumbi yagira gutako nza kumwigira umutwe bashuti be babanaga ndabwira rero nimujya mubona yahembwe nushaka ko nazajya utaha ujya unamusaka nubona afite n'ibihumbi icumi ujye uhita umpamagara ngo nyine nawe mbizi neza ko afite amafaranga nkahita muhamagara ahangaha numva ihute igura ibi n'ibi n'ibi nta nubwo nshaka ko yanyohereza bigure ubizane umwana abibona arabikeneye rimwe na rimwe akabikora ubundi ntiyabikora yaje gukora amanyangwa nyuma arafungwa ubwo noneho nsigara sasa byose bigomba kundeba ukuntu n'uyu muntu yaba atagufasha byinshi ariko udashobora kuburara hari uvuga ati aranyohereza senkisa wenda nguremo amandazi noneho arafunzwe sasa aba mu manuye mageragere aramujyana ubu nyine mba nsigaye gutyo mpagaze nk'igiti ndamwe asubuye ibi bintu ndabigenza nte hari ahantu ugera ugasa nyine njye sabera nasabye imbabazi kandi n'uyu munsi ndacyazisaba wasabye imbabazi nde papa z'uko wateguye ubukwe ntibwakunda nta guteguye ubukwe ntibwakunda narabyaye wenda ni ikosa hari aho wenda nagiye ngiramo uburangare kuko nimujya gupanga umuntu ubukwe n'umuntu utazi neza nyine ukuntu ameze ni uburangare ariko nta muntu wiyifuriza ikintu kibi nawe ntawubaho nta mukobwa uba yego iyo wabyaye nyine ugera bakavuga ngo very proud iki kuko umwana wawe uramukunda uko byagenda kose ariko nta wishimira kubyarira mu rugo nta wishimira kubyara ataragera mu rugo ataragera mu rugo sibyo ntabwo nta wishimira nyine icyo kintu noneho kuvuga ngo noneho wongeyeho akantu ko kuvuga ngo upanze ubukwe sasa burapfuye buranapfuye ariko uzwi iyo ari seve ugendana ubuzima bwawe bwose nizo wenda invitation bavuga ati ubuse ibyo ntibizapfa ubuse ibyo ntabeshya kuko hari n'umuntu uba yishyiramo ati buriya yaratwikaga byari agatwiko da ntiyumve ko koko byari ukuri ni ikintu n'undi muntu wese twakundana mba ngomba kubanza kumubwira ariko burya nubwo dukundanye ariko napanze ubukwe burapfa urumva ako kantu ntabwo ari ikintu cyoroshye ko yego umuryango urasebye ubwo bukwego batumiye abantu ntibubaye ariko se wowe nyiri ubwo bukwe ntusebye kurushaho ahubwo ese wari watangira kugura bya bindi bishyingiranwa byo bitangwa amajyambere nari nakoze lisite ariko ntarabigura byose hari utuntu duke twa kuduha uvuga ati nciye kuri aka ndakaguze nciye kuri aka ariko nari naragiye kwa kundi ugendamo ukajya uvuga ati nzatwara iki nzatwara iki nzatwara iki ugakora lisite ugakora totari baba bati noneho nzaza guterura na marene twirirwa tuzenguruka umujyi kwa gatandatu tuzaza guterura disi marene marene wajyana niyo yarumiwe umusore baba baramufunze ukomeza gusaba imbabazi papa cyane ndakomeza ndamusaba imbabazi ndavuga se ndamwinginga nyine ko akubwira ukavuga ati I'm very sorry noneho sasa tugere ku kintu cyanteye
kuba navuga natanga ubuhamya bwanjye. Mhm. Papa urumva ntagakorera mu Rwanda. Yaraje. Akorera hanze y'u Rwanda. Eh. Yaje. Umubyeyi naratumeye ubundi yaratumenyeshaga. Naje muze munsu hose. Cyangwa senzaza kwa kangahe muzaze mu rugo. Zeneba ntari zagenda iki giki n'iki muzaze kunsezera. Bakumusezera tugasenga. Ibyo gukana sengera n'urwo rugendo rw'umubyeyi uri mu ndege uri kuza. Umwaka ushize byari kwirayide. Kandi kumwe na musaza wanjye ari nimugoroba numva aramuhamagaye. Umva aramuhamagaye? Numva papa aramuhamagaye ati naje. Ati naje nyine nageze mu Rwanda. Noneho petit frère arambwira ati sawa ejo nzaza kukureba. Niba deja ntago tubana njye na brother sibyo. Niba ari information ugiye gutanga uraziha umwana ku giti cye kuko ntago bahora bari kumwe. Ndambwira se arakubajije ko turi kumwe ati ntagambajije. Noneho umwihorere turebe kabimbwira. Sinzi umutima watumye mvuga gutyo. Kuko nari kubyuka mwana ajyayo pe kuko namenye ko yaje. Ndavuga ariko umwihorere turebe kambwira ko yaje. Ntibabimbwira. Kandi narakomeje mvugana nawe ndakomeza mvugana n'umugore we ariko ntiyagira umuntu umbwira ko ari mu Rwanda. Ubwo hashize nk'icyumweru nk'uko yaje nk'umuni na weekend ikurikiraho. Numva abantu muri famiye barampamagaye se kutabonetse usigaye wahe. Ko ntabonetse mu biki. Ati petite sœur yawe yakomejwe. Ni umwana wa mukadata nyine. Ubwo ni gaje ni mushiki wa ni step sister nyine. Donc umugore wa papa wawe nawe yarafite umwana. Eh afite umwana. Ni nawe babana. Aje arambwira ati step sister yakomejwe sinanatumirwa. Famiye yose se birumva gutumira famiye yose n'inshuti za famiye. Ugakuramo. Nibwo nahise mbona ko ari ikibazo gikomeye. Navuze se nishe umuntu. Siko n'umuntu yishe abantu afungwa agafungurwa akaza agakomeza akaba mu muryango. Mukamwakira muri sosiyete. Murakomeza mukamwakira muri sosiyete. Mbona nyine birandenze birambabaza. Ntabwo se nk'ibi ni ibiki. Ni iki kintu? Noneho njye buri gihe mara nibaza. Ni iki kintu naciye nk'amabere? Ni njye muntu wa mbere se ubyaye? Ubu se ko hari umuntu noneho ko nshimye Imana njye hari igihe nicara abandi ndashima Imana ko ubwo bukwe bwapanzwe ntibube ariko ntaragera no kuri altari. Hari umuntu usigwa kwa padiri Imana. Mu kiriziya. Bakagereza rwose akabura. Cyangwa se mukanabana ejo mu gitondo kumva ngo bamwishe cyangwa se ugasanga ejo mu gitondo hari izindi ntambara. Cyangwa agahita yigendera. Ibyo byose nshima Imana njye ko bitabaye. Ntabwo noneho yari kwishima se ubwo bukwe iyo mbukora mu gitondo akumva hari ikindi kintu kidasanzwe cyabaye. Ubundi se ko umubyeyi njyewe ubaka akanya nyine njyewe nsigaye mbivuga nk'umubyeyi ko nanjye mfite umwana. Bavuga ati uko byagenda kose umwana wanjye uko yabyara kose nakwishima kuko nawambaye grandparent. Ntambonye umwuzukuru. Yego ntabwo yabyariye mu rugo sinamuterura ngo muhe impundu mubwira turakoze bravo. Ariko uko nyine namushyigikira. Namuba hafi kuko ni njye mubyeyi we. Ntabwo ari bujye nta handi hantu ari bujye gukura ubufasha. Ni ntamuha n'ubufasha bw'ubushobozi muha ubufasha bw'ibitekerezo. Ku byari byose njye nabyaye mbere ye. Nzi umwana nzikurera nzi. Uyu mwana agize umwaka icyo aba akeneye nzi. Uyu mwana agize imyaka ibiri icyo aba akeneye. Ubyo bitekerezo nyine nkabimuha. Cyangwa ibyo byarabaye ndibaza. Yari kwishima se umuntu ubwo bukwiye mbukora simbyare. Nkagenda nkaba mu rugo imyaka 20-30 ntarabona urubyaro. Hari ibintu hari impamvu Imana iba yakoze ibintu uko byabaye. Kuki tutakira ibintu? Niba umuntu yakoze ikosa yego narihanirwa ariko anababarirwe. Kuko na Leta y'u Rwanda iraguhana ariko ukagera ukazababarirwa. Iyo igihano cyawe ukirangije ukomeza ukabaho nk'undi munyarwanda uwo ari we wese. So naramuhamagaye ndamubwira se did I do something wrong? Hari ikintu nakoze nyine cyatumye mukora ibintu nk'ibi ngibi? Arambwira ngo twaribagiwe. Barakwibagiwe. Twaribagiwe kukubwira. Ndambwira okay noneho basi igihe ukiri mu Rwanda uzambabarira nk'umwanya njyewe nze nkurebe tuganire. Kuko numvaga
buryo umuntu murebana hari nibyo mubwira akaba yabasha kukumva kurushwa akumva kuri telefone ambwiye uzampa umwanya nze tuganire ambwiye nzakubwira arinda yongera aragenda atambwiye arongera aragaruka ntabizi nalo kugaruka bwo nabazaga uwo mbajije wese ese muzehe yaraje ariko umuntu yanga kukubeshya akanga no kugusubiza bakandya sini bose nombe bajije turi kuvugana no kuri telefone agahita ambwira ngo ko nguzinga ibyabaye kwa kanaka like ikibazo ngubajije nta gaciro gifite arinda yongera aragenda please ni mu minsi mikuru noneho ubu ngubu ntuye no hafi yawe ni nkuko naba ntuye hano atuye ari muri rompo nuko nyine niki nyine baramu sinzi niba aramusanarebye kino kiganiro nabaza niki nakoze kitababarirwa kuva icyo gihe ntabwo urongera guhura nawe kuva nyine umunsi tuva mu rugo ntagara kwakira wapi nimujye muvuga turavugana kwa kundi wandikira umuntu hey hey amakuru niki ariko nta kintu sinagukuye mu buzima bwo nyine niyo upango yaransibye nyine to aragusibye arakwerera sinze ibintu byose kibaza yego umwana akoze ikosa ariko se ni ngombwa ngo acimbwe ashobora kuba arimo arakureba kuri iyi kamera bigenda kose ikiganiro cy'umwana wawe nta kuntu utakireba kandi mu kanya hari uvuze uti hari impamvu naje gukora iki kiganiro nashaka ko n'abantu bagikurikiye bamenye impamvu waje nawe nyine abibone nawe abibone hari igihe kigera nkumva ndaremerewe nyine nkumva si sinzi ukuntu umuntu avuga uburemere buremereye buremereye nyine ngo ubyumve kandi nk'igihe cyageze nari ndi kumwe na mama naramusaba imbabazi cyane kuko nari ngiye kumukorera amakosa nyine atari kubona uko asobanura ntabwo umwana yakwiyahurira iwawe muzabona ukuntu usobanurira abantu urugiye kwiyahurira kwa mama nyine ndavuga hari igihe kigera nkumva niba navuga ngo ndi depressed ariko sindi depressed bya bindi bihoraho nyine hari igihe kigera nkicara nk'iyo maze n'umwanya ndi njyenyine mu nzu ndicara nkatekereza nkumva nkajya mvuga wenda ntariho umwana wanjye bamurera kandi bamuha ubuzima burenze ubwo ndi kumuha bafite ubushobozi bafite ubushobozi wanya nyine naraye nkavuga se ko naba mwambuye umubyeyi nta ruhara bigizemo nta mwana ukwiye kubaho nk'imfubyi naraye nyine nkabireka ko bebye reba hano ndabona hari igishushanyo kiri ku kuboko kwawe igishushanyo cy'umwana ariko hano hari inkovu eshatu z'inzembe izi ni inshuro eshatu zitandukanye ongera ugire gutyo turebe hano aho ngo ndabonaho inzembe nk'eshatu aho byagenze gutereka kwapfuka numva sinzi ari igihe nyine kigera aho wari niwe wikebye ndicara niba hari n'abantu babifitemo ubumenyi nyine bazansobanurire ndicara nkatekereza nyine nkamera nk'uwagiye nkaza gukanguka nikase nyine wikebaguye nkahita ngira n'ubwo akenshi mpita ngira n'ubwo abavuga ni ibiki nari mpoze hanyuma iyo shusho ngiye ugira gutya iyo shusho ishusho nayishyizeho nyuma yo kubyara nyuma y'uko bambwiye ibyo bintu byose umwana wawe si umushinga iki nyine muri ubu buzima nta kindi kintu cyanditura umwana wanjye handitseho amazina ye n'ifoto ye n'ifoto yawe nawe nta kindi kintu nyine cyamuruta kuko nubwo nahombye byinshi kugira ngo aze kuri ino ariko hari ibintu byinshi cyane yanyunguye kuko na level y'ibitekerezo nari ndi icyo gihe si yo ndiho aka kanya nibyo n'inzozi nari mfite icyo gihe sizo aka kanya mfite uricara ukumva nyine bikujemo ukikebwe mera nk'umuntu sinzi ko nawe mera nk'umuntu usinziriye ndabanza nkababara pe nkafata nk'amasaha nk'atatu nkarira muri ayo marira nyine muri uko kubabara n'ibyo byose nkaza gusanga nikebye kuko nk'ubwo ndi kwa mama ubwo twari twicaye turi kuganira umutwe urandya ndavuga mu nk'ibinini by'umutwe aha kuri abagenda bakagura parasitamoro bakabaha utu tabureti tubiri turimo icumi
baragenda barabigura barabizana tafata nyine ndagenda mfungura kinini kimwe ndakimwe njya muri dushe ko byari nimugoroba nka saa 11 njya muri dushe ndaza ndisha sinzi ibintu bavuze nkaya numva nyine numva ndababaye nta numva sinzi sindi kubyakira kandi noneho nanone ko kuno mama yatureze abakanira adukanira dukanga nkamureba mu maso nkabona sindi sindi bumusobanurire sindi umubwire ngo mama narabyaye sinarye sombe mu mubyeyi sindi umubwire ngo nigishije koza umwana nyine nkabona abasubu kandi ibyo byose nibikomere mba ngendana ibintu mba numva nshaka kugira umuntu umubwira nyine tukabiririra byazageraho bigahinduka story isekeje kuko ikintu cyakubabaje urarira uyu munsi ariko kugenda ukivugaho kigeraho kikaba gisekeje nyine bwamo nagitera amaso bati niwe nawe sha warabyaye ariko none nesha nkambwe suma nkumva nambwe usuko nabyaye bakangaburira umuceri ukwezi kose bidakwiye ko umubyeyi anarya umuceri n'umunsi umwe mama nyine nkamwe sabe sinshobora guheka umwana wanjye kubera iki iyo ubyaye hari ukuntu utarakomera iyo ukora nk'imirimo iremereye umugongo ugira ikibazo n'ubu njya mfata imiti nyine bigeraho bikongera bikigarura nkamara nk'ukwezi kose ndi kuba nuko se buriya ibyo bintu bikubayeho iwanyu badafite ubushobozi sibyo abana ntacyo banyimye niko bameze wakwihangana ukabyakira urabyakira ariko uzi kuba umuntu afite ubushobozi bwo kugufasha ntagufashe uzi kuba umuntu kuko njye mbere ya byose pe mbere y'ibyo byose ko biba my dad was my best friend numvaga nta kintu namubwira numvaga nyine ibintu byose namwisanzuragaho tugatera story numva niba ngize ikibazo ngomba kukimubwira n'iki nyine nyuma y'ibyo byose bibaye ibaza umuntu numvaga ko ari we nakwirukira mu bibazo byose bishoboka niwe uri kuntererana gutya niwe uri kunkora ibi nyine numvaga nta byubase gute numvaga ko ari we muntu nizeye kuri iyi si niba umuntu wizeraga cyane kurusha abandi bose aguhinduka noneho uba utizeraga se we bigenda gute nyine numva sindi kubyumva Dada, I'm sorry niba nyine uzariha kino kiganiro arimo arakureba niyo mpamvu agiye gushyira neza kuri kamera ukabimubwira niba warabuze uburyo ubimubwira niba yarakwimye umwanya wo guhura nawe niba yaranze ko uza mu buzima bwe ndashaka kubimubwira kuri iyi kamera niba ari icyo wumva ufite ku mutima wavuga ukivugire hano abo ukibwira ni benshi nyine papa I'm sorry sinzi ukuntu nabikubwira kuko uburere wampaye ntabwo bwanyemeraga gukora ibyo nakoze nabaye indangare nagize gute ariko umuntu ni umuntu kandi uko byagenda kose umuntu ufite umutima umuntu ufite amarangamutima hari aho agera agatana nyine ntabwo igihe cyose ugendera mu nzira irambuye araza kukumva ni umubyeyi nyine I'm sorry sinzi sorry navuga nyine ngo uyumve ari kiranimereye abantu baramugufasha barabigufasha kugira ngo bamugusabire imbabazi niba koko ari cyo kintu wumva ukeneye kurusha ibindi byose nyine I'm sorry pe kuko hari igihe nyine mpura n'ibintu wumva nshaka kubikubwira nshaka kukuganiriza ariko nkabura ahantu mpera abese umuntu utari kumvugisha umuntu ushaka kwandikira akayisoma akanyihorera ubundi ndamubwira iki si umuntu nyine nkabona ntabwo ndi kubona ukuntu mbivuga nyine cyangwa mbimubwira ako nyine I'm sorry kandi I promise bibe muri ubu buzima bibe mu bundi nzagutera ishema tu ibintu byose naharaniye nzabigeraho umugabo mwabyaranye ntabwo arafungurwa no aracyafunze yakatuye igihe kingana iki ntabwo baramukatira amaze umwaka ariko aracyari muri transitional ntabwo araburana aracyaburana ku minsi 30 y'agateganyo hari ibintu byinshi nyine mba numva nshaka kugeraho byinshi cyane nshaka guhereza umwana wanjye ubuzima buri stable first of all nyine ubuzima buri stable andi
vuga ngo basi nimba ninjije na bitanu ku munsi ariko ndabyinjije ntabwo ejo zasonda kose ben mari cyo cya mbere kibabaza umubyeyi nuko icara mu nzu zuko nta na 500 ufite kicara nyine babate imana irabikora ugategera imana amaboko icyo gihe nta kindi kintu ukora urapfuka mu gasinga babate imana mfasha uyu munsi nimba nariye deni yo ntarye nta kibazo none hari gutekereza ibyo ndabitekereza nkahita nibuka ko mu rugo bari kumena ibiryo uyu mwana ko atarya n'ikiro cy'umuceri ko atagize nyine nawe tugera hose nk'ubu hari umuntu usibye n'ababyeyi banjye n'ababyeyi benshi muri rusange hari abana hano hanze bafite abana umwana nyine ahangayitse yarwaye bwaki byagenze gute yambaye ubusa iwabo bari gutanga imyenda mu muhanda bari guhereza abantu basabiriza imyenda cyangwa se bari umukozi yamennye isafuriya y'umuceri mu mufuka umubyeyi ntiyicare ngo mwese ko nabyaye umwana wanjye w'uwo yabyaye bimeze gute ko n'ubundi urwo ni urubuto rwawe ni ishami ryagushibutse nk'uko byagenda kubasa rero yego turakosa ni ikosa nyine ariko nta kosa ritababarirwa uko byagenda kose hari igihe kigera ukumva ko ugomba kubabarirwa none se paradis iyo uremerewe ninde muntu ubwira ibyawe iyo bibyanze mbere nari navugaga naravugaga tu nkajya ngira abantu nganiriza abashuti ariko nk'umuntu ubundi nk'abantu bazi ino sitari kuko ndazi ko nyuma y'ikiganiro n'abantu bazakibonamo inshuti zanjye bazumirwa bazatungurwa ko nimba hari umuntu uportrayinga ko mbayeho ubuzima muri perfect nanjye ndimo kandi sinzi impamvu simba nshaka ko hari umuntu nyine wicara ngo wumve ko angiriye impuhwe sinzi kandi nanone umuntu uzi aho navutse akabona ko bimeze gutya arabifata gute kwa kundi ukura nyine umwana akurana ikintu cyitwa ishema ry'umuryango kandi umuntu uzi iwacu akabona ko umeze gutya cyangwa ufite ikibazo iki n'iki cyangwa nkamusaba igihumbi arumva bimeze bite nabyihorera rero nagiraga nyine abashuti nganiriza tukabiganiraho nyine numva mbabaye ariko hari igihe kigera ukabona nkumva nanjye ibibazo byanjye sinshaka no gukomeza kubiremerereza undi muntu kaminuza waje kuyikomeza cyangwa agarukiye mu wa gatatu agarukiye mu wa gatatu ni papa wakwishyuriraga ubu amaherezo wumva ari ayahe uko byajyana na kose nzi umwaka umwe ntabwo ari mwinshi nzawiga nyine hari igihe ubushobozi buzaboneka umuntu akiga akarangiza agashaka icyo akora papa na mama se bo ni ryari batandukanye wenda ntabwo turi byinjiyemo cyane kubera ko utabihisemo ariko bamaze igihe kingana n'ikibo batabana batandukanye 2017 musigarana na muzehe ni hatari mwabyumvise ibyabaye kuri paradis icyo bakeneyeho niwe ugiye kukibabwira aba bantu bakurebye abantu bumvise inkuru yawe ubakeneyeho iki ikintu cya mbere ni mental support na nyine no umuntu wakumva nyine hari support yampereza y'ibitekerezo hari abantu baba bari babasha kuganiriza umuntu ubu ngaho nabyo apurishiyetinga cyane n'abantu basenga bakansengera ko ntabwo nshaka ko umunsi umwe muzabyuka mukumva itangazo ko napfuye kuko sinzaba nabihisemo ntabwo ari cyo cyose nzaba nagize nyine ni ikintu kizaba cyabaye ko nk'iyo bibaye nanjye ubwo buranyica niyo mbitekerejeho nyuma ndavuga ati ndapfuye maze gufata ibinini 20 bya parasitamoro ukabimira nta nubwo mbanze ukuntu nabimeze ntugire ikibazo tuwese nabimirishije amazi nabirishije iki ko nzi ko nabimeze byagenze ko bitananiza ahubwo ngo mbicire kareba ugahita ubona ahantu wicaye huzuye amaraso wikebagwe biba biremereye ariko iyo sapoti yo ndayikeneye cyane gusenga umuntu arisengera ariko hari igihe uba ukeneye n'imbaraga z'abandi bantu ndatserereza abantu baba batari abantu bagira amajwi agerayo cyane kurusha yacu abantu bavuga ijoro rigafunguka abo ngabo rwose bamfashe bansengera niyo sapoti iyo ari yo yose umuntu yabasha gutanga
Mwabyumvise yitwa Paradis Leila niyo mazina ye yaje kubaganiriza yaje kubabwira ubuzima bwe yaje kubabwira uko byamugendekeye wende ubu hari ikindi kiri behind y'ubu buzima arimo hari ibyo umuntu atavugira kuri kamera hari nibyo avuga ku bantu bazamuvugisha ugiye kuba contact number yawe uzababwira ibirenze ibingibi uzababwira ibirenze ibyo wavuze cyangwa se biri ku mutima wawe utababwiye kugira ngo bagufashe gukira bagufashe kongera kwiyintegra muri societe icyo nanjye nakwifuriza nibigenda neza uzatumenyesha tubwire uti byagenze neza sibyo kandi papa wawe niba yakurikiye ikiganiro nawe turamwinginga dukomeje ngo guhimbabaze ko sakora uko ryabaringana kose uzahora uri umwana we uko byagenda kose none nakora ubukwe kuri invitation n'izina rye bazashyiraho nako bazashyira ndi muntu uko byagenda kose wakoze cyane Paradis nyagasana komeza gushyigikire kandi ukomeze wihangane muri ubu buzima bibaho ushaka gusanga ari cyo gice cy'ubuzima wanyuzemo kugira ngo ukomere kurushaho hanyuma ejo uzabe ukomeye kurushaho nawe ukomeza abandi ushaka gusanga n'abandi ukomeje muri iki kiganiro niko bigenda muri ubu buzima turi magirirane wakoze cyane ya kandi lastly umuntu wari wese nta nimero utanze ahubwo ndahitanyigo umuntu wari wese nyine waba umukobwa waba umuhungu n'abahungu barabyara by the way nubwo bo ingaruka zibagera zibari nke ariko iyo wemeye kuba umubyeyi nyine ubwo waba wabyemeye umukobwa wari wese uri guca mu kibazo cyo kwavuga ngo agiye kubyara utari mu rugo rwawe be strong like nivuga ngo be strong nyine be strong waba ufite support y'ababyeyi waba utayifite waba ufite support y'inshuti waba utayifite waba ufite support yo mwabyaranye cyangwa ntayo uwo mwana ugiye kuza ku isi n'ubundi buzima kandi I promise ko umunsi wabonye umwana wawe ibibazo byose ufite bizashira nyine uzabyibagirwa nta kindi kintu gitanga umunezero nko kureba umwana wawe ubona ko ugomba kubaho ugomba gukora ugomba kugira urwego rumwe uva ukagera ku rundi kugira ngo nawe agire ahandi hantu agera rero wakoze cyane bonne chance mu buzima kandi nyagasana aragukunda sibyo namba ni 0788 39 22 43 yego ni Leila Paradis niyo mazina ya wakoze cyane nakoze na